imitima yacu irakunyotewe Uwiteka. Mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uyu munsi ni ku itariki 13 z'ukwezi kwa kane 2026. Umwuka w'Imana yongeye kuvugana natwe. Aravuze ngo ngiye kugutura umutwaro. Ibyo wifuza kugura ngiye kugushoboza kubigura. Ibyo wifuza kugeraho ngiye kugushoboza kubigeraho. Ngutuye umutwaro w'igihe kinini umaze wikoreye. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Turasoma muri Matayo ibice byaho 11 umurongo wa 28. Ijambo riravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura. Uwiteka kwemereye kukuruhura umutwaro. Abantu rero kenshi iyo bavuze umutwaro batekereza ibintu umuntu yikoreye nk'imifuka ya sima se n'urugero, cyangwa se ibikapo. Nuko nguko tubyumvamo iyo twumvise umutwaro, ariko nabyo ni ukuri. Ariko nanone hakabaho n'indi mitwaro itari ibikapo, itari ibindi bintu umuntu yashyira ku bitugu cyangwa se ku mutwe. Hari ibindi bintu biba mu mutima w'umuntu imbere, biba mu buzima bw'umuntu imbere, nabyo bikaba ari umutwaro. Aje kugutura umutwaro wari wikoreye imyaka myinshi. Aje kugutura umutwaro wagendanaga igihe cyinshi mu buzima bwawe. Hari igitekerezo kimwe cyantangaje. Umusaza umwe yasabye lift, bamuha lift mu modoka za zindi za taxi, za zindi za Hiace. Noneho umushoferi wari umuhaye lift, uyu musaza akaba yari afite ibintu yari avuye gusarura by'imitwaro nk'imyumbati. Arangije akomeza kwikorera agafuka ke, nyamara umushoferi ntiyabibonye ko uyu musaza akikoreye wa mutwaro. Aza guhindukira inyuma, ahindukiye mu modoka abona umusaza arakikoreye umutwaro we kandi yamuhaye lift. Aramubwira ngo ese muze kukikoreye umufuka wawe, imitwaro yawe kandi naguhaye lift. Umusaza aramubwira ngo mwana wanjye, naze kuvuna imodoka yawe, nakomeje kubyikorera kugira ngo itavunika. Ariko nkuko tubizi imodoka ntiyari kuvunika, gusa uyu musaza yakomeje kuvunika kandi hari uwamuhaye lift. Uyu munsi rero nawe ntiwongere gukomeza kuvunika, kuko Uwiteka aguhaye lift. Haleluya! Uwiteka aguhaye lift. Hari ijambo nyahunda kubwira abantu, nkababwira ngo impamvu uruha nuko ukora imirimo Imana yagakoze. Uwiteka arakwemereye ngo umutwaro wawe umuhe. Arakwemereye ngo iyo mitwaro uyimuhe. Ayo maganya uyamuhe. Ayo marira rwose uyarire nta kibazo, uririra Imana nta kibazo. Ako gahinda ukamuture, ako gahinda ukamuhe, ngo muyikoreze amaganya yanyu yose, kuko ariyo yitaye kuri mwe. Ngo akwitayeho cyane, belase zowene malakia, ngo akwitayeho bikomeye, ngo kandi ngo agaruye ngo ibyawe umwanzi yanyaze. Ngo dore ngo araguhumurije, ngo icyari kikubereye umutwaro. Ushobora kugira umutwaro, reka mvuge imitwaro 5. Ushobora kurwara indwara ikakubera umutwaro bitewe n'igihe umaze urwaye. Ushobora kugira ideni rikakubera umutwaro.
ushobora kugira ikibazo mu rushako rwawe cyangwa se mu bana bawe, iki kibazo kikakubera umutwaro. Ushobora gushaka ikintu kugira ngo ukigereho bikanga, bikakubera umutwaro. Uwiteka aje kugutura. Ushobora gucishwa bugufi ugasuzugurwa igihe kinini, bikakubera umutwaro. Aravuze ngo mwese abarushye abaremerewe muze musange ndabaruhura, kuko ndi umugwaneza kandi ndoroheje mu mutima. Nta kiguzi asaba, nta kondisiyo asaba, ni ukumuzanira umutwaro ukuremereye, ni ukumuzanira umutwaro wikoreye, ni ukumuzanira ibikugoye, ni ukumuzanira ibikunanije. Aje kukuruhura, aje kuguha ibyiringiro by'ejo hazaza. Witegure, uzamure ikiganza cyawe. Kino gitondo ntigisanzwe. Uwiteka yambwiye ko hari umuntu ufite ikintu ashaka kugura, ngo Imana igiye kuguha ubushobozi bwo kukigura. Umaze igihe ushaka kuva mu gukodesha, Imana iguhaye ububasha bwo kugura inzu yawe, kubaka inzu yawe. Umaze igihe ushaka imodoka yo kugendamo, Uwiteka aguhaye ububasha bwo kubona imodoka yo kugendamo. Umaze igihe kinini ku musozi bita tegereza, umaze igihe kinini ku musozi bita gushakisha. Hari ibyo wagerageje biranga, ariko iki gitondo Imana iguhaye ihumure. Hari ihumure ry'Uwiteka. Inzira ze ngo zirenze igihumbi. Afite inzira ahantu hatandukanye. Reka yitamurure, reka yongere yigaragaze, reka yongere asuka andi mavuta mashya, reka yongere asuke izindi mbaraga nshya, reka yongere asuke ubundi butware bushya, reka yongere asuke ubundi bushobozi bushya. Uwiteka asutse imbaraga. Witegure, izo mbaraga ziragukorera, izo mbaraga zirakwinjiramo, izo mbaraga zirahindura izina ryawe, izo mbaraga zirahindura amavuta ubuzima bwawe. Ndahindura izina ryawe, ndahindura amateka yawe, ndahindura ibihe byawe. Ndaguhesha umugisha ku isura yawe, ndaguhesha umugisha mu migendere yawe, ndaguhesha umugisha mu mitekerereze yawe. Hari umugisha ukuzuza, hari umugisha ukuzaho. Hari imbaraga zamaze gutwikira ubuzima bwawe. Dayimoni munaniza irekure ibiganza byawe. Dayimoni munaniza irekure imibereho yawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka ugendane imbaraga zidasanzwe, reka ugendane amavuta adasanzwe. Igitondo cy'uyu munsi, kuri uyu wa mbere, Uwiteka aragusuye, Uwiteka araguhumurije. Gendana ihumure. Ndasenze kugira ngo ubuntu bw'Imana bubane nawe. Hari umuntu urwaye imyaka myinshi, indwara bamubwiye ko idakira. Kino cyumweru uzajye kwa muganga, bazasanga iyo ndwara yakuvuyeho. Hari umuntu ufite umwana uhungabanye igihe kinini cyane kubw'indwara arwaye yo kumukubita hasi. Iyi ndwara yarakubabaje. Ni umwana w'umukobwa kandi w'inkumi. Uyu mwana iyi ndwara yamubujije kwiga. Ageze mu gihe cyo kurongorwa. Urimo uramusengera cyane ngo Uwiteka amugirire imbabazi. Isengesho ryawe ryageze ku Uwiteka akuntumaho Belase Veri muri kino gitondo. Aravuga ngo uyu mwana agiye gukira. Numvise imbaraga z'Uwiteka. Uyu muntu ufite ibintu bimeze nk'imicanga mu maso ye, wayobewe ibyo ari byo. Ibi bitero birahagaze. Ndasenze ngo indwara yose wari ufite kuveho. Ndasenze ngo igitumye ugize ubwoba cyose kirangire. Ngusabiye umugisha, ngusabiye amavuta adasanzwe, ngusabiye ubuhamya budasanzwe,
ndagusengeye ngo winjire muri Hebroni yawe, ndagusengeye ngo winjire mu mavuta yawe, amavuta y'umuriro, amavuta y'umwuka wera yamaze kwambara ubuzima bwawe, yamaze gutwikira imibereho yawe. Rangurura uti haleluya. Imbaraga ziriho ziragutwikira, imbaraga zirimo zirakugota. Ntiwongere gutinya. Hari abadayimoni 4,000 Imana yambuye imbaraga, nabonye bafatwa n'umuriro bariruka. Ndabaza ngo nabiki? Uwiteka arambwira ngo ni imyuka y'ubukene no gucishwa bugufi yambuwe imbaraga muri kino gitondo. Imana y'amahoro iguha umugisha mu isengesho ry'umunsi. By'umwihariko tujya dusenga isengesho ry'umunsi uyu munsi kuwa mbere, ariko tukanasenga n'isengesho ry'icyumweru cyose. Kino cyumweru umutwaro wawe urarangiye, ukuvuyeho. Genda wemye uririmba ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Wirushywa no gukora akazi Imana yagakoze. Birekere Yesu wowe gusa uvuge ngo haleluya. Imana y'amahoro iguhe umugisha, ugire umunsi mwiza. Umunsi w'ejo rero tuzasengana, tukomeze twumve n'ubuhamya bw'ibitangaza Imana yakoreye abantu batandukanye. Yesu aguha umugisha. Reka mvuge ngo bye bye.